Twagiye kwa Suzanne ya kampani ya Kizario Estate. Turi hano mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo, murenge wa Rusororo, mu kagari ka Bisenga, hano hafi ugana za Rugende station, imbere gato kuri metero 300 turutse hariya kuri kaburimbo, aho tuhasanga igipangu Kigali, igipangu cy'amatafari ahiye, igipangu gifite inzu n'amanegisi yacyo mu gikari. Inzu rero ikaba igizwe n'ibyumba bine, ikagiramo salo, sala manje, ikagira n'ahagenewe dushe na toilette imbere. Dushe ni ikora toilette atarayiterekamo. Igipangu kabisa ushobora guparikamo imodoka zigera muri esheshatu, ni ahantu hanini uko iri ku buso bugera muri 600 burenga. Aho ni muri salo hayo rero, ni za nzu ariko zifite plafo zikomeye. Inzu baba bariyubakiye rwose, atari za nzu za business nk'uko umuntu ushaka kuba yatura umuryango ufite nk'umuryango mugari ayaza akatura. N'ahantu hatuje cyane, ntabwo ari kure cyane ya kaburimbo, hafi na arete, hari amazi, hari n'umuriro utazi kwereka no mu gikari cyabagiye, harimo n'ibigega. Iri mu gikari cya hose harapavumye, harasimase ukuntu. No mu gikari no ku irembo rero nawe ugasanga ari ahantu hagari cyane, mu gipangu kurose cy'itafari rihiye, ahantu ushobora kwinjiza imodoka zigera muri esheshatu, n'ahantu hanini. Ahantu rero hakaba hari kugurishwa miliyoni 16,500,000 hano muri Gasabo Rusororo mu kagari ka Bisenga. Hafi yaho hari ibigo by'amashuri, hari poste de sante ukomeza imbere werekeza za Nyagasambu, ariko ahangaha uri hano ukiri muri Rusororo. Uwo ni umuturanyi rero, nabona abaturanyi ni heza kabisa. Umuhanda uraza ukinjira, ndaza kuhabereka, ubona haparitse moto fiyo n'ubwinjiro bw'umuhanda wa karitsiye. Nta kibazo na gitoya, inzira ikomeye irakoze yose, uretse n'utuntu tw'amasuku tw'amarangi yenda waza ugatera bitewe n'irangi ushaka iryo ari ryo, ariko urabona ko ari inzu kabisa, kandi inzu ngari. Ibyumba byabo bigiye ari bigari, kuri miliyoni za miliyoni 16,500,000 hano mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rusororo mu kagari ka Bisenga, muri metero 300 hafi ujya kuri kaburimbo, hafi na arete. Hari ibigo by'amashuri, hari na poste de sante, wakomeza imbere ukajya no ku bitaro by'i Nyagasambu, hari kuri poste de sante Nyagasambu, ariko aha uba ukiri hepfo ukirenga sitasiyo imbere nani hariya Rugende sitasiyo, niho uhasanga iyi nzu mu kibanza Kigali. Ukaza ukayigura miliyoni 16,500,000. Ubusanzwe rero iyi kampani ya Kizario Estate ibamariza ibikorwa byanyu birimo amazu agurishwa, ibibanza, arizo y'imitungo itimukanwa, ikaba n'imitungo yimukanwa nayo tuba tubafitiye, amamodoka, ipikipiki, amagare, home furnitures, ibikoresho byo mu ngo, n'ibyo mu biro, ndetse n'ibindi bikoresho bindi by'amaokazio, ndetse yaba ari bishya nabyo turabiba tubibafitiye. Tuba dukorana nabo, tubyamamariza baba babicuruza, imari yose watubarizaho ishoboka twayibona yaba okazio cyangwa se inshya. Aha rero tukaba turi ni mu karere ka Gasabo, murenge ni Rusororo, niho iyi nzu iri. Ni inzu ubona ikomeye, inzu nini ifite ibyumba bigari bine, ikagiramo akamagaze, ikagiramo salo, salamanje, dushe n'ahagenewe toilette imbere, hanze ikagira annexe, ikagirayo dushe na toilette hanze, ndetse n'igikoni. Ikigega cy'amazi murakibona, aya robine atari kuboneka, bakoresha ayo yo mu kigega, muri iyo tanka mubona ni mu gikari cyayo ngaho twari tugeze tubereka. Mu bindi byumba aho ntabwo twabashije kugeramo, ariko wasuye bakwereka kuko nyirayo niwe ubamo. Ni inzu mu gipangu cyayo rwose, ushobora kuza ukigura ku mafaranga miliyoni 16,500,000, iyi nzu barayiguha. Aho twari tugeze rero ni hepfo ku muhanda wa karitsiye, aho mubona haparitse abamotari,
abo ni bo uzawinjirira ugana hariya ku nzu muri metero 300 ubuvuye aho ngaho uri kuri kaburimbo neza ubutaragera muri centre ya Karondo ubikiri hepfo hagati ya Karondo na Rugende station hararete hepfo ngaho niho uzamukira neza neza ahantu habari parikingi y'amakamyo hafi ngaho ku bundi busobanuro dushaka kuduhamagara ku murongo 0785 0 1 0 3 1 2 ndawusubiramo 0785 0 1 0 3 1 2 cyangwa se uhamagara kuri 0796 0 6 2 2 3 6 umwe iyo utariho undi uburiho ku buryo igihe icyo ari cyo cyose ushoboye ushatse serivisi kuri Kiza Real Estate Limited uhita ubona amakuru vuba vuba yihuse cyangwa se nimero zihamagarwa zitaboneka ukaba watwandikira uciye kuri YouTube channel aho ugenda ugasacinga cyana ya Kiza Real Estate ukandikamo Kiza cyana ya Kiza Real Estate Limited uhita utubona kuri YouTube channel kuri platform dukoreraho aho tuba twashyize imari ku munsi zigurishwa cyane cyane tuba twibanze ku bibanza no ku mazu agurishwa hari utwe twakoreye ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo umurenge wa Rusororo ubona wa muturanyi hagiye harimo n'inzu zigeze abaye z'inkamakonoshi ariko inzu turi kugurisha ni iyo ngiyo icyo gipangu mubona kifite ibara rya military kara kinjiramo imodoka zigera muri 6 ni icyo ngicyo niho tugurisha tujye kukigurisha miliyoni 16,500,000 njya kuri YouTube channel rero ukore subscribe kuri Kiza Real Estate ujye ubona amakuru tuba twashyizeho umunsi ku munsi ukore like cyangwa se usharinge uduhe komenti isaha ku isaha uzajya uhita ubona imari tuba twagushyiriyeho zigurishwa aha rero ni kuri Kiza Real Estate nk'uko bisanzwe rero murabizi ko subscribe ikorwa rimwe gusa ni inshuro imwe gusa itagira ubugira kabiri ubundi igihe cyose ufunguye imari zose tuzibona uko zakabaye tuba twashyizeho umunsi ku munsi murakoze rero yari ya kampani ya Kiza Real Estate Limited nakagaruka atwari turi ni mu ntara y'umujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo Rusororo Bisenga murakoze nakagaruka ciao ciao.